turebere hamwe ni gute twabaho ubuzima bwacu budafite iki. Subiramo ngo ikimwaro. Mwene data, ikimwaro kigukoza isoni, ikimwaro kiguteranya n'abantu, ikimwaro gituma utabasha kuvuga, ikimwaro nawe ubwawe ugenda utsitara. Ikindi cyatuvayo ni ukwemera ibizaha byawe. Ikindi cyatuvayo ni ukuba ufite umutima umeze nk'aho uri muri Kristo, umutima w'imbabazi, umutima wo gushaka Imana, umutima wo kwegera Imana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Bene data, ntabwo ari kubashyushya ubwonko, ahubwo nuko ikimwaro cyakojeje isoni Abanyarwanda. Na n'uyu munsi uretse abari kwemerera Kristo, abantu baracyakigenda. Kimwe mu bintu biteza ikimwaro no kwifuza n'utw'abandi, kuko ikimwaro kigutera irari ryo guhora urarikiye iby'abandi. Hari n'abandi mu mwuka bagatangira kwizigwa n'uwo mwuka, akagera ahantu nk'aha yareba imodoka nk'iriya ya sister wacu Francine, akavuga imodoka ni yanjye, niyitwara mu izina rya Yesu, ino yange gitwara. Abandi baragenda bakajya ku maduka y'abandi ngo ndagusohora, ngo ndagukura muri biro, wajya ukaruhira ibyawe. Yesu ashimwe cyane. Twaraje turagisanga, ariko ni iki cyakuraho ikimwaro ukagenda wumva nta pfunwe? Yesu ashimwe cyane. Turaza gusoma ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, ibice byaho 3, umurongo waho wa 21 tugeze na 5. Twumve mbese byabagendekeye bite. Turaza kuganira turebe ku points cyangwa se ingingo zishobora kudufasha kugira ngo turebere hamwe ni gute twabaho ubuzima bwacu budafite iki. Subiramo ngo ikimwaro. Mwene data, ikimwaro kigukoza isoni, ikimwaro kiguteranya n'abantu, ikimwaro gituma utabasha kuvuga, ikimwaro nawe ubwawe ugenda utsitara. Yeremiya ibice byaho 3 umurongo wa 21 aravuga ngo ibi byumvikanira mu mpinga ry'umuborogo no kwinginga y'Abisiraheli, kuko bagoretse inzira zabo bakibagirwa Uwiteka Imana yabo. Nimugaruke mwabana basubiye inyuma mwe, nzabakiza gusubira inyuma kwanyu, dore turakwitabye. 23 nukuri nubusa kwiringira gutabarwa n'ibigirwamana guturuka mu misozi miremire, aho basakurizaga. Nukuri Uwiteka Imana niho hava agakiza k'Abisiraheli. 24 ngo ariko ibiteye isoni byariye imirimo ya ba data uhereye mu buto bwacu, imikumbi yabo n'amashyo yabo, abahungu babo n'abakobwa babo. 25 twiryamira dufite isoni, kandi ikimwaro cyacu kiba ari cyo twiyorosa, kuko twacumuye ku Uwiteka Imana yacu, twe n'abana na bene data uhereye mu buto bwacu ukageza none, kandi ntiturakumvira ijwi ry'Uwiteka Imana yacu. Amen. Iri ni ijambo ry'Imana. Iyi ni inkuru y'Abisiraheli, ni urugendo. Yesu ashimwe cyane. Ariko kuri uyu murongo wa 25 hagaragaje uburyo ikimwaro cy'ibyo wasanze, cy'ibyo wavutse usanga, cy'amakuru y'amateka y'ubuzima bw'iwanyu, cy'imyaka ufite mu gakiza ariko utabasha gukizwa, ujye ubasha kuba wabyiyorosa ukabyisasira. Teme y'umunsi iravuga ngo ni gute twakwitandukanya n'icyo gitsindwa cy'ikimwaro. Waravutse ugisanga mu muryango w'iwanyu, haleluya, waravutse ugisanga bene wanyu muturanye, ariko bafite ikimwaro cy'uko ari abarozi, bafite ikimwaro cy'uko iyo buri gihe agize ujya kurangiza amashuri, iyo adapfuye arisohokamo. Usanga hari ikimwaro cy'imibereho y'uko iwanyu baba hari uguca inshuro, ariko Kristo aje. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Kristo aje aravuga ngo mwese abarushe n'abagize gute n'abaremerewe, nimuze munsange ndabaruhura.
Haleluya, haleluya. Koma nk'ukuri hafi mubwire ngo turi muri service yitwa nta kimwaro. Nongere subiremo teme y'uyu munsi avuga ngo ni gute twakitandukanya n'icyo kimwaro. Nuko Abisiraheli mu bihe byabo ngo bakaciyorosa. Haleluya. Bakabaho bakigendana, bagera igihe bagenda imyaka myinshi cyane magarane, nyamara urugendo rwari rugufi. Mwene data, Kristo niwe wenyine wabasha kugukuraho iki? Haleluya. Turi mu gutegura igitare kigomba bamurebye. Kumureba Kristo abasha gukuraho ikimwaro, iminkanyari ikakurwaho. Haleluya. Ariko Kristo ugenda urangazwa n'ibyisi, kamere bwayo iragenda igukurura, ikimwaro kikarushaho kwiyongera. Bisobanura ngo guhunda ikimwaro kiza giti. Haleluya. Hari icyo wavutse urasanga, ariko ngo umwenda ukingirije rero kimara gutamukamo, buri wese yahawe uburenganzira bwo kwigererayo. Haleluya. Kwigererayo bisobanura iki? Kwiyambura ikimwaro wavutse usanga. Haleluya. Kwiyambura kamere ziwanyu z'ubucakura, ubujura n'ibindi byaha. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Kukiyorosa nikuye, niko kwiyorosa ijoro ugiye gukora amanyanga. Kukiyorosa nikuye, nukumva kuba mwagikoranye udashaka yuko abantu babimenya. Ngiro kuri hafi ngo Imana irashaka gutandukanya n'ikimwaro uyu mugoroba. Iyi service wicayemo yitwa nta kimwaro. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Dusubiye nyuma gatoya mu gice cya 13 umurongo wa 11. Haleluya. Hari ingingo ya mbere ivuga ngo kugaruka ukemera ibyaha byawe. Niba hari ikintu gituma ikimwaro kitadukurwaho, no kutemera ibyaha byacu. Alo, kutemera icyaha cyawe bituma ikimwaro cyawe gikomeza kukubaho karande. Mukanya abivuzeho umuyobozi. Yesu ashimwe cyane. Kutemera icyaha bituma buri munsi ikimwaro cyawe ukigumana. Kutemera kwawe ugakomeza kwinangira bituma uguma mu gakiza ariko katabasha kugira gute kugukiza. Kuko ntabwo wacira, ntabwo ubasha kurisivinga imigisha ivuye ku Mana. Tugire gutya. Ariko ntabwo nafata ibiryo by'abana ngo bihereze iki? Imbwa. Bisobanura ngo umuntu wese utizera Imana aba ari hanze y'urugo, abarangwa n'ikimwaro agakomeza gukorera se Satani. Iki kimwaro cyakurwaho n'iki? Mwene data, baho wemera. Baho ugira ute? Baho wemera. Twavukiye mu cyaha, ariko ntabwo bikwiriye ko icyaha tukigira gute? Tukirambiramo. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Point ya mbere ni ukwemera, kugira ngo ubashe gutandukana na karande, kugira ngo ubashe gutandukana n'ibyo bigukoza isoni, kugira ngo ubashe gutandukana n'ibyo bakuvugaho, kugira ngo ubashe gutandukana n'uko guhora buri munsi wimyoza. Umuntu wambaye imbaraga z'Imana ntajya aba mu buzima byo kwimyoza. Buri kibazo cyiza akibonera igisubizo. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Yeremiya 3:14 havuze ngo nimugaruke bana basubiye inyuma mwe, niko Uwiteka avuga, kuko mbabereye umugabo kandi nzabakuramo umwe mu midugudu na babiri mu miryango bajyane i Siyoni. Hehe, i Siyoni. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Imana iri tayari ku muntu ugiye kuyiremerera. Irambuye amaboko kugira ngo uruhuke. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Uko ugenda wegera imbaraga z'Imana, niko ugenda igutandukanya n'ikimwaro. Birashoboka ko kitavaho umunsi umwe, birashoboka ko kitavaho mu cyumweru kimwe, birashoboka ko kitavaho mu mezi abiri, ariko kuko ugenda uyegera, sifa kwa Bwana. Gira gutya. Uko ugenda wegera ubushyuhe bwayo, igenda ikumara iminkanyari, ikimwaro kigahunga. Haleluya. Kandi uko ugenda uyegera, niko umutima wawe ugenda urushaho kumenya n'ibindi utaruzi. Haleluya. Haleluya. Koma ngo mwegeranye mubwire ngo Imana iguha imbaraga zo kwirinda icyaha kigutera ikimwaro. Haleluya. Uko ugenda wegera ikindi ukemera icyaha cyawe, bituma Imana ikumanuraho imbabazi. Yesu nashimwe cyane. Nimugaruke bana basubiye inyuma mwe. Kugaruka
ni ukuba wemeye. Birashoboka ko habaho igihe ukumva wagiye mu ntege nke, ukumva ntushaka gusenga, ikimwaro kigakomeza kunuka ku buzima bwawe. Ariko Imana iteze ibiganza kugira ngo ubashe kugira gute gutandukana n'ikimwaro. Haleluya. Pointi ya kabiri avuga ngo kwirinda kuryarya. Abantu twigize indyarya ku Mana, kandi Imana ni indyarya. Abantu mu itorero twigize indyarya, uraza ukanyereka ko umuze nyamara utankunze. Haleluya. Tuvuga ko twicaye muri light from heaven. Aha wicaye niko hitwa. Haleluya. Ukwiye kuba umuco, ukaba umuco tukureba, ukaba umuco tutakureba. Haleluya. Ku buryo n'icyo ugiye ukijyamo wagifashe icyemezo. Hari inama z'Umwuka Wera. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ni gute twakurwa muri icyo kimwaro? Kimwaro ko cyisha abantu, kimwaro ko cyisha abashumba, kimwaro ko cyisha abaririmbyi, ikimwaro ko abantu bari kukiyorosa, ikimwaro ko abantu bari kukigendana. Hunga vayo, nta kintu cyatuma uvayo ni ukwemera ibizaha byawe. Nta kintu cyatuma uvayo ni ukuba ufite umutima umeze nk'aho uri muri Kristo, umutima w'imbabazi, umutima wo gushaka Imana, umutima wo kwegera Imana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Bene data, ntabwo ari kubashyushya ubwonko, ahubwo nuko ikimwaro cyakojeje isoni Abanyarwanda. Na n'uyu munsi uretse abari kwemerera Kristo, abantu baracyakigendana. Ikimwaro cyo kumva ko mugenzi wawe mutahana inka, mutasurana, mutahana abageni. Ari icyigisho kuri radiyo cyitwa ngo ndi Umunyarwanda uteranyaho ndi Umukristo. Bibyara umuntu ufite ubumuntu. Kuko apata y'Imana urayifite, apata ya karica yawe cyangwa se y'igihugu cyawe urayifite. Ariko Umukristo, uyu Mukristo aba bifite byombi, agasa n'ijuru. Yesu ashimwe cyane. Bisobanura ngo nta gakiza kabasha kuguhindura uri muri ubu buzima kandi unateganya iherezo rizaza. Bihereza Imana icyubahiro. Haleluya. Bivuga naho wapfa ntabwo usiga mu rumbi musozi. Ariko uyu munsi hari Abanyarwanda cyangwa se hari abantu bari mu ngaruka z'ibibazo by'ababyeyi babo. Yeremiya arangije arabigaragaza, agaragaza ingaruka z'ibyaha. Abantu bakabaho ariko bakagenda biyorosha ikimwaro. Iki gitsindwa ujya no kudepoza, dosiye bakayubika. Kubera iki? Ikimwaro giherekeza na dokima zawe, ikimwaro giherekeza na telefone yawe, ikimwaro giherekeza n'ijwi ryawe, ikimwaro kiraguherekeza kikakwicaza muri sufaseti z'abandi bari bateguye kuguha miliyoni y'umushinga. Kubera ikimwaro bakavuga bati nituyimuha ari buyite mu nzira. Ariko iki kimwaro bihereza Imana icyubahiro ko Kristo yaje kukidutura. Haleluya. Kubwo kumwizera. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Iryo jambo twarisana kutaryarya. Yeremiya ni hahandi gatatu igice cya umurongo wa 10. Gatatu 10 havuze ngo nyamara murumuna we w'umuriganya Yuda nawe abibonye atyo ntarakagarukira n'umutima we wose kiretse kuryarya, niko Uwiteka avuga. Twirinde kuriganya. Yesu ashimwe cyane. Twirinde kuryarya no kuryarya. Bene data, wiryarya Imana ariyo yakuremye. Tubonye naniya nande na Safira bahuza iki? Umugambi. Baravuga ngo genda uvuga ibi nanjye ndaza kuvuga ibi. Petero arababwiye ngo mbese ubundi mbere kose bizari ibyanyu, murinda muza kubeshya Imana no kumbeshya. Dore amaboko avuye kujyana umugore wawe, nawe nagutware. Yesu ashimwe cyane. Mwene data undeba wongurikiye, ndakwifuriza gutandukana n'icyaha, kuko icyaha gitera ikimwaro, ikimwaro kikabyara isoni, isoni zikabyara guhenebera, guhenebera ukibagirana. Bitatu byazanye Satani ni ukwiba, kwica no kurimbura. Bihuraye n'iri somo ry'ikimwaro. Yesu ashimwe cyane. Ikimwaro
iyo kikugezeho kigukuramo icyizere n'ibyiringiro, warangiza ugasigara uri intumbi yigenza, ugasigara uri umuntu wumva uri muri rya jambo rivuga ngo sinejejwe nabyo, ugasigara uri wa muntu uhora wimyoza ureba iby'abandi utitaye kureba ku byawe. Iyo Kristo agukuyemo ikimwaro wishimira iterambere ryawe, hereza Imana icyubahiro. Haleluya. Icya kabiri, aguha umutima unyuzwe. Umutima ugize ute? Unyuzwe, ukanyurwa n'ukuri. Kimwe mu bintu biteza ikimwaro no kwifuza n'utw'abandi, kuko ikimwaro kigutera irari ryo guhora urarikiye iby'abandi. Hari n'abarya mu mwuka bagatangira kwinjirwa n'uwo mwuka, akagera ahantu nk'aha yareba imodoka nk'iriya ya sister wacu Francine, akavuga iyi modoka ni yanjye, ndayitwara mu izina rya Yesu, ino yange gitwara. Abandi baragenda bakajya ku maduka y'abandi ngo ndagusohora, ndagukura muri biro, wagiye ukaruhira ibyawe. Icyo ni ikimwaro cy'amateka. Hari amasengesho abantu basenga, ariko aya masengesho ukayasenga nyamara harimo ishyari, harimo karande, harimo imbaraga z'umujinya ndetse n'ingaruka z'ibikomere n'ubujiji n'ubuki. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Hana imbere ya Eli ngo asenga azunguza umunwa, ngo ariko ijwi ntabwo ryageraga gute? Ryasohokaga. Kubera iyo mpamvu yumvaga urwego agezeho ryo gusaba umwana atari ukuvuga ngo abantu babyumve, ahubwo asigaje kurubwira, yavugaga ururimi rw'ijuru rwonyine. Yesu ashimwe cyane. Komanga uwo mwegeranye umubwire ngo gerageza usenge uvuga ururimi rw'ijuru kugira ngo ikimwaro cyawe utandukane nacyo. Haleluya. Ururimi rw'ijuru bisobanura ngo hari igihe usenga usakuza, nyamara igihe usenga uwaguteje icyo kimwaro cy'icyangiro ku mugabo wawe, cy'icyangiro ku muryango washatsemo, n'ubundi urasenga kumva ahubwo ari bwongezemo umuriro. Ngirira gutya, zaburi Imana icyubahiro. Haleluya. Bisobanura ngo birakwiriye yuko usenga amasengesho yawe bucece. Iri jambo ry'Imana ni ukuri. Heading yo kuri 3 haravuga ngo abayuda bifata nka maraya, Imana ibagirira imbabazi. Iyo ugiriwe imbabazi ukurwaho ikimwaro. Ushobora kuba waragurije umuntu amafaranga akabona ntuzamwishyura, ntuzabona aho kuri ubwishyu, yarangiza akavuga ngo reka uyu muntu mugire gute? Mubabarire, muharire iki? Ideni. Wahoranaga ikimwaro cya rya deni, buri munsi wahoraga ufite isoni, byaba ngombwa ugaca imbere y'umuryango w'ugize bya cyangwa ukamwisha, ariko iyo amaze kukubabarira. Haleluya, haleluya. Iyo ubabariwe utangira guhura nawe mugasangira, mugasabana. Yesu ashimwe cyane. Soza rero impamba mbahaye, Yesu nahimbazwe cyane. Iri hano muri Matayo, ubutumwa bwiza, Matayo ibice bya 11 murongo 28 na 29, aravuga ngo mwese abarushe n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Ikimwaro gitera umuriro, ikimwaro gitera umuntu kutigirira icyizere, ariko Kristo aravuga ngo abarusha abaremerewe mwese. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Abarusha baremerewe, waravutse ariko usanga urarushwa n'umuruho w'uko mama wawe yari umurozi ku musozi. Ntabwo wabasha guhindura icyo gisekuru, ntibishoboka, ariko Kristo ateze ibiganza. Birashoboka ko watangira kurema amateka mashya ku bana bawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Tugiye kuririmba indirimbo ngo amazi y'ubugingo. Umva hari umwuka wari uri bumanuke muri iyo ndirimbo, uza ukirininga cyangwa se uroza ucesha buri muntu wese. Yaba ngo amazi y'ubugingo, mugeze udakama, mugeze udakama, amazi y'ubugingo, mugeze udakama. Kristo niwe wenyine wabasha kukweza akagutunganya. Haleluya. Zamura ibiganza byawe. Nta kundi Kristo yagukuraho ikimwaro uretse gutekereza, kuvayo ugatekereza ku byaha byawe ukabihunga, ikindi ugakuraho umwuka w'uburyarya, ukagerageza guca bugufi no kwemerera Kristo, ubundi akakubwira ngo yewe urushye uremerewe, ngwino nsange nkuruhure, ndumugwaneza.
haleluya. Mazi y'ubugingo mugezi udakama, mujyanama mwizewe. Mazi y'ubugingo, mazi y'ubugingo akuraho ikimwaro, mugezi udakama, haleluya. Mujyanama mwiza ugaze, zamura ibiganza. Mazi y'ubugingo, mazi y'ubugingo, zamura ibiganza byawe. Umugezi udakama, haleluya. Mujyanama mwiza ugaze, ninze kwiyorosa ikimwaro mu izina rya Yesu, amena. Data twese mwiza, nsabiye ubwoko bwawe umugisha, imbaraga n'amavuta. Ndahanurira ubuzima bwabo kwakira, ndahanurira ubuzima bwabo guhindurirwa amateka, ndahanurira ubuzima bwabo gutandukana n'ikimwaro, ikimwaro gituma bagenda bimyoza, ikimwaro gituma bagenda bumva bari inyuma, ikimwaro gituma batagira ijambo mu miryango. Icyo kimwaro gihunga ubuzima bwabo mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Mwami Yesu, reka ubahindurire amateka kubw'imbabazi zawe. Urakoze, turagushimiye kubw'ijambo ryawe. Urakoze, turagushimiye kubw'amashimwe uduhaye. Urakoze, turagushimiye kubw'uyu mugoroba. Urakoze kuteza ibiganza ngo barushe n'abaremerewe, nibaze ubaruhure. Baremerejwe n'ibimwaro batejwe n'imiryango, baremerejwe n'ibimwaro batejwe n'abakoresha babo, baremerejwe n'ibimwaro batejwe n'abaturanyi, ariko ngo uri Imana ije kubaruhura, ngo uri umugwaneza. Turagushimiye mu izina rya Yesu. Urakoze Kristo mwiza, urakoze, turagushimiye. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Uri umwami mwiza, urera kandi urakiranuka. Hari umuntu wari urwaye indwara yo mu nda, aka kanya afata kuri iyo nda yawe, ndumva Imana ikubohora.